wa Kicukiro bahamagara executive wa kagari kangoma niba ningoma aho Jeff atuye yitwa umugabo yitwa Jeff yitwa Safari Gerard alias bakunda kwita Jeff noneho hari inzandiko bandikiranye umugore ngo yaje ngo hari igihe umugabo avuga yuko umugore yigeze gutana urugo ngo aragenda ajya gushaka undi mugabo wamujyanye ngo umugabo agiye kumwerekana iwabo ngo iwabo baramwanga ngo yarafite abana bangu umudamu aho yaragiye gushaka undi mugabo bivuze ngo ari umugabo ari n'umudamu bose bahuje imico kimwe kimwe ni imihuzo noneho kugira ngo mbaze babwire bamenye ko mnanahazi batuye mu kagari ku Rugenge akagari ka Kanzenze akari ka Bugesera intara y'Uburasirazuba no mu rugi wawo ndahazi bafite n'inzu bose basangiye ni nako banavugaga kuri libo icyangombwa ni kimwe 50 kuri 50 noneho rero sasa umugabo ngamaze kubona imico y'umugore katari myiza kandi atarasezeranye muri leta batarasezeranye no mu nzu y'Imana aravuga ati kwitwa izina abantu bagita pasteur utarasezeranye muri leta no mu nzu y'Imana ngiye kuva mu mwuka w'ubusambanyi neremise kamwe bw'uyu mugore mbo n'imibanire yanjye nawe itari myiza duhora mu ntambara rimwe na rimwe ngo abagiye mu kabari ubundi ngo abagiye ahanaha ibintu nk'ibi umugore ujya mu kabari pastor wujuje ibisabwa none amakosa umugore ari kuvuga ku mugabo ntabwo ari ukuri ameze gute yo kuvuga kwa mutanya abana kandi abana bafitwe na se kandi abamutanye oya ntabwo avuga ko abamutanye ahubwo avuga ko umugabo yamutwaye abana nta burenganzira afite ku bana yarabamutwaye dore uko bimeze rero nguko umugore yagaragaje ko nta bushobozi afite bwo kutunga abana abana bajya kwase nuko bimeze nase ntabwo bashobora gufata isa gahereza ubushobozi nyina w'abana buriya rero kamana hari uburyo ureba ukitegeza ukavuga ati uyu muntu hari icyo yashobora cyangwa hari icyo atashobora urumva niba ise avuga ati hari igihe umugore yigeze guta kugenda ahantu ajyana n'umugabo banga uyu mugore kubera afite abana aravuga ati abana banjye nimba reka gutyo n'ubundi ni ikindi kibazo ahubwo aha niho twakibaza tutese uyu mugore w'umudiaspora wo mu Buholandi ugiye gushakana na Jeff ari ready ariko ibyo byose ari ready kuko ntabwo Jeff yababana n'abana be ntabwo yababana n'abana be hanyuma ngo abareke uyu mugore w'umudiaspora niwe wishyura abana amashuri Isakari n'ijabo yaravuze ngo Plaisir na Plaisir na Diane ngo Isakari n'ijabo yayoboye ubukwe Plaisir na Diane bari babutashye ngo bifotozanya agafoto ko kwigwengweka urumva hanyuma nyuma yaho Diane ngo yaje kwambara Plaisir mu bukwe yego Gera Plaisir aje kunyibwira yuko Diane n'umugore wa Plaisir ari inshuti ariko amakuru mfite apfa ku isoko ryo kwa Vitali Yes reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi nitwa Ezekiel nkuko bisanzwe ni urugendo TV Carlos TV Kiranuka TV Baraka TV n'inzozi zacu TV ndetse n'impanuro TV imbere ya kamera zacu turi kumwe na Pastor Claude nari nibagiye na Agakiza TV show Agakiza na The Vibe nayo irimo nazo nari nzibagiye urumva ari televiziyo nyinshi nazo ko umuntu ikiganiro kirangira kiri kuvuga televiziyo turi kumwe na ya twishimiye guha ikaze Pastor Claude hari inkuru yatambutse kuri The Vibe TV abantu benshi barayibonye y'umudamu wo mu karere ka Bugesera ahangaha hafi rwose wavugaga yuko umugabo we w'umupasteri yamutanye abana akajya kwirongora mu diaspora nyuma y'ibyo byose tuza kumenya yuko hari notion ufite kubijyana hagati yiwe n'uwo mugabo
kubijyanye n'ubusambanye ashinje umugabo we ari no se pasteur afite ku busambanye bushinjwe mu pasteur mugenzi we wayi kaze koro bajya gusambana se bahamagaye pasteur nibyo pasteur ari buze kuba ari ngo nosi afite ku busambanye uwo mugabo yakoraga ari cyaze ku busambanye yari cyaze ku busambanye bwo mugabo ngo niba hari uburyo yamusaba gushya cyaze yamufatiraga oya akaba nawe uzana mu pagane cyane Murakoze cyane. Basa tubahaye kaza ariko mbere nande. Murakoze cyane. Dusuje abadukurikirana kuri ibi bitangazamakuru kuko ni byinshi zina bisubira mu birondo. Yego mbere gukomeza ikiganiro banza bature. Ariko gikuri ibindi ubu nikiye kiri hano. Urugendo. Perezida ninde? Urugendo ni impano. Twese turakomeye. Uko twese turakomeye. Perezida ni Kambana w'urugendo TV. Impanuro TV nayo irimo. Yego. Impanuro ni namba 2. Inzozi zacu. Inzozi zacu. Inzozi zacu na Kiranuka TV na The Vibe. Ubundi Kiranuka TV. Oya ndashaka kuzikurikiranya menye. Ndashaka subscribe azuko zikurikiranye. Subscribe azuko zikurikiranye. Wa mbere ni inde? Wa mbere ni urugendo. Pastor reka dutangire ikiganiro kwihana kugukumenya makosa mu pastor mugenza ukamuhishira. Muri na minsi hagaye kaze. Akobanza. Katoya tukwakire pastor. Tukwakire utangire unihana. Ni hane ngo kubwo guhisha amakosa mugenzi wanjye. Ngo pastor mugenzi wawe ngusambana. Ngusambana. Ariko hano hari itegeko rimurengera. Itegeko rimurengera niba umuntu arajaje kwatura. Yego shaze cye. Pastor Claude Nimva. Igomba gushyira. Abantu bahamba ibyaha byabo. Rero ntabwo yagombaga kubivuga. Claude ndumva giye kuri giye ndumva nta kosa afite. Niba ari nababyumva yuko ari fite babyandike muri. Bambwire uwo mu pastor ntabwo ndamumenya. Umu pastor ninde? Ndebe ikigano kiri kuri The Vibe. The Vibe tip. Yego. Kwa Yongwe. Yego. Mugore yaraje ararira. Arasizora aravuga ati umugabo namagiye kurongora mu diaspora akaba diaspora nabo. Antana abana cyaje bitondera abantu bapfa kwemera. Ubwo ushobora kwemera umugabo utaye abana bangaye n'umugore. Wabuze umwemera uvuga ko urushuki wa mugore yasize. Nkaya bagwe barutanwa ariko ninyamyumva. Eh. Ushobora gusanga ataye batatu. Ninyamyumva. Kamana. Dekare. Ushobora gusanga ataye batatu ariko agiye mu rugo rw'abana batandatu umva mu diaspora yabyihanganira. Ariko mwana ariko kamana. Kamana. Eh. Wewe rero cyari umwana. Ntabwo urabimenya. Eh. Indi utararya wirinda kuyibara kuko utazi ubusose bwayo. Siko bimeze? Niko bimeze. Kugira ngo Imana ikubabarire. Oya imbabane si cye cyankoze. Kubera cyemera. Kubera giye abantu inama yo kugira. Ngira inama abantu kubanza gushishoza mbere yo kugira ngo bashake. Bashishoze iki? Bashishoza avuga ati ngiye ndushike uyu nguyu nsize. Kiba gihari. Ni igiki? Kiba gihari. None se amazi y'umugere n'amazi y'umugezi birahura. Icyamurusha nuko ari bugezweho mu mwira. Wandi urugero ntaze. Amazi yo mu mugende. Umugende wawusimbuka. Umugezi ntiwawusimbuka. Basi kintamurusha nta kindi nuko aba abafitiwe irari ako kanya ariko nta bindi bindi. Ako bafite ngo amafaranga na visa. Ibyo birashira ashaka ama. Ibyo niyo zabikubeye. Buriya rero icyo kiganiro narakibonye. Yego. Kandi abavugwa mu bose. Uramu pastor bamwita nde? Nabavugwa mu bose ndabazi. Yego. Muziko ndo umukristo jewe. Yego. Ndo umukristo. Cyo tugukundira. Navuye ibugesera mu rugo. Ngiye i Kigali. Umudamu. Muhari ifuti. Sinari muzi yaranteze mu karumona. Uriya mugore. Uriya mudamu. Ambira kagiye Kicukiro. Tuganira ambira ko umugabo we yamutaye yagiye Nairobi. Ngo ariko Nairobi yaramubeshaga. Umudamu
avuga ko ari buje ku karere no kuri Libya ya Kicukiro. Eh, no kuvuga umugabo yabwiye umugore ko agiye Nairobi. Eh. Aramubeshya, amubeshya umugabo yahitiye. Umugore ngo yanafunze, yanafungiye. Nimufungiye imyenda mu ivarisi. Eh, amubwiye ko ngagiye ngo Nairobi. Niko mudamu yanyibwiriye. No muri Libya niko yavuze nari mpari ko nari fite gahunda zangi nange muri Libya. Yego. Noneho yarafite gahunda kurega umugabo kuri Libya. No ku karere. Ko ku karere harimo serivisi ishinzwe kurengera abana. Hanyuma uko byaje kugenda umudamu arega umugabo muri kwa kumurega amurega ko yamutanye amurega ko yamutwaye abana yego amurega ko agiye gukora ubukwe kandi ko agiye no gukora ubukwe ejo bundi uyu mu pastor yemwe noneho mbitega amatwi ndabyumva tujyageza no kumugira inama n'umuribu uko kwa yongwe kuri the vibe yagaragaje ko yahohotewe hanyuma ribu igerageza ni ku rwego rw'akarere ribu ku rwego rw'akarere ka Kicukiro umugabo atuye Kicukiro mu murenge wa Kicukiro mu kagari bita ngoma niba ari ngoma niba ari iki bahamagara executive w'umurenge wa Kicukiro bahamagara executive w'akagari ka ngoma niba ari ngoma aho Jeff atuye yitwa umugabo yitwa Jeff yitwa Safari Gerard alias bakunda kwita Jeff noneho hari inzandiko bandikiranye umugore ngo yaje ngo hari igihe umugabo avuga yuko umugore yigeze gutana urugo ngo aragenda ajya gushaka undi mugabo wamujyanye ngo umugabo agiye kumwerekana iwabo iwabo baramwanga kuko yarafite abana bangu umugore bangu mudamu aho yaragiye gushaka undi mugabo bivuze ngo ari umugabo ari n'umudamu bose bahuje imico kimwe kimwe ndakumva eh ni imihuzo noneho kugira ngo mbaze babwire bamenye ko mnanahazi batuye mu kagari ku Rugenge akagari ka Kanzenze akari ka Bugesera intara y'Uburasirazuba no mu rugi wawo ndahazi bafite n'inzu bose basangiye ni nako banavugaga kuri Libya icyangombwa ni kimwe 50 kuri 50 noneho rero sasa umugabo ngamaze kubona imico y'umugore katari myiza kandi atarasezeranye muri leta batarasezeranye no mu nzu y'Imana aravuga ati kwitwa izina abantu bagita pasteur utarasezeranye muri leta no mu nzu y'Imana ngiye kuva mu mwuka w'usambanyi n'eruremesekamo bw'uyu mugore mbo n'imibanire yanjye nawe itari myiza duhora mu ntambara rimwe na rimwe ngaba yagiye mu kabari ubundi ngaba yagiye ahanaha ibintu nk'ibi umugore ujya mu kabari umugabo niko yavugaga kuri Libya hanyuma uwari wareze ninde uwari wareze umugore hareze umugore urumva hari umuntu atanga ikirego bikarangira uwiregura mutsinze nuko ubwo kuko umugore yaregaga avuga ko umugabo yamwambuye abana umugabo azana urwandiko rugaragaza ko umugore yasinye barasinyana n'abagabo basinya kuri urwo rwandiko na bamwe mu nzego z'ubuyobozi basinya ko umugabo ari wegukanya abana ari ufite n'ubushobozi bwo kubarera hanyuma uyu Jeff we yakodesheje Kicukiro inzu ayirekeramo umudamu umudamu yari yigeze nawe ati inzu aragenda azana abapangayi ashyiramo umupangayi ashyizemo umupangayi Jeff aravuga ati niba rukomeze rero amafaranga ugiye kushaka ubuzima bwawe nanjye ngo bagushaka ubuzima bwanjye ni nanjye ufite abana amafaranga azajya avamo ndayaresha abana stiru cyangwa se mukimwe fata abana nshake ngushakire aho ukodesha inzu tuyikodesha cyangwa se ngushakire indezo yo kuba warira abana umugore ngo biramunanira bimaze kumunanira rero umugabo yakunza abana be uyu mugabo giye tunamushimire kuko ntabwo yataye abana nuba ari kumwe nabo Kicukiro baza kuduha ibimenyetso bigaragaza kuko umugore afite ikirego kivuga ngo njyewe umugabo antanya abana agiye kurongora undi mugore bigaragaza ko umugore bishoboka ko yari akikunze umugabo wiwe akaba akimushaka ariko umugabo we kubera uburara bw'abagabo muri iyi minsi ntabwo twabimenya bw'abapasiteri bo muri iyi minsi mbonabaraka bo muri iyi minsi atari baraka biri kubita ku bakozi b'Imana ariko ntabwo biri kubita kuri Kamana si byo ra abakozi b'Imana muri iyi minsi sinzi aba bana baje kugera mu biganza by'umugabo kandi umugore avuga ko yabamutanye
umva uko bimeze rero urumva ko umugabo yagiye muri Kenya ntabwo yagiye ajyanye abana bitwa ko yagiye muri Kenya kugira ngo yikure mu biganza by'uwo mugore yego ariko ntiyagiye ajyanye abana agiye kwikwakwanyiriza eh agiye kwisha oya wakwakwanya nta nuhari uyu mugore bivuga ko ari mu gihugu cy'Uburundi yego Eh no mu diaspora ari mu gihugu cy'Uburundi. Aba diaspora barakarimbuye n'ejo gundi mu bukwe bwa twumbaga kuzarongora mu diaspora dukubita cyo. Yarananiye. Aba diaspora yarananiye. Tuzatwibanira ku bindi mbasenge banyihere sadaka nta bindi. Twibera inshuti. Hanyuma yaje kugenda gute rero. Jeff uyu mugore amaze kumenya ko Jeff atagiye muri Kenya. Nibwo aba bana baje gusanga se isara bakira abashakira umukozi amaze kubashakira umukozi aka gatoya nako uyu mwana mutoya nawe w'umwaka n'igice nibwo umugore yaje kumwijishura avuga ko ngo yarwaye arangije aboha Jeff ngo amumufashe ngo bajye kwa muganga birangira umugore adasubiranye umwana umugore adasubiranye umwana umwana afatwa na se biba ngombwa ko ashakwa ubuyobozi bugaragaza ko Jeff ari we ufite abana bose batatu n'inyandiko ndayifite umuntu yarayiye baraka nayohereje kuri telefone yawe bisome bara bizidusomere bara mwaretse tukaza kubibahereza abantu bakaza kuyisomera ukayishyira kuri cyane oya yego nakomeza tubwire mbe mfungura data abantu badukurikiye na bamwe mujye mungura megabyte yewe YouTube se ntabwo iguhemba YouTube ntabwo iguhemba aya nange arahemba kujyanye mbara amayente ya buri gihe bukoresha yo ngaho ntacyo reka nkoresha yego kamana afite nimero z'uyu mudamu amuhamagara maze ngo pastor witwa Claude waba umuzi mwaba mwarahuriye kuri Libya ya Kicukiro waye mudamwe kambe muretse murabyumva neza yewe sinshaka dukora uruhande rumwe tuzakora n'urundo kwaro yewe sinshaka kuryanira kuri ndashaka ko ukiza abavandi bise kuba umupastor yes wewe ntabwo ari pastor wo mugabo ntabwo ari namara gusezerana nani gwa zimiko ku pastor ariko umuse ni oya ni nkumuvuga numuvuga butumwa vronte numuvuga butumwa usanzwe ariko pastor utarasezeranye mu itorero Nanjye nibyo narigiye kukubaza. Uturugo. Ubwo tumwambuye pastor cyangwa n'ubundi ntabwo arabona. Oya zabubona namara kurongora namara gusezerana. Kuko ntigeze asezerana. Umugore ataye ntabwo bigeze basezerana. Uwo bivugwa ko ataye. Atanya abana ntabwo yigeze asezerana. Nta leta nta mu gusezerana. Ubwo hari icyo gihe iyo umugore mubanye muri ubwo buryo mutarasezeye mutagize gute iyo umugabo agutabwo icyo gihe byitwa gute. Ya mugabo kandi mwarabyaranye. Senetri kugenda buhoro. Ushobora kugenda rugenda ukabyaza umukobwa yaba ari umugore wawe se. Ko barabanye. Ureka kubana natandukanye kumana. Ubundi ikintu bita isezerano. Ngo isezerano. Haho tubona ahantu na hamwe higeze hasi isezerano ni irya leta. Mu nzu y'Imana nta hantu tubona muri Bibiliya ko higeze hasi isezerano. Wumvise bara. Bara. Muri Bibiliya uhereye mu itangiriro. Ukagira mu byayishuwe. Umuntu wasezeranyijwe na leta ni umuntu umwe gusa. Urabuzize ke? Umuntu wasezeranyijwe na leta undi muntu wasezeranyijwe n'amategeko muri bibiliya ntabwo mwibuka ni ahasuwerusi wenyine niwe naringiye kukubwira urumva ahasuwerusi niwe ugaragara ko yakoze mariyaje umugore vashiti yanze kujya mu birori byiwe itegeko rye rero ryavugaga yuko umugore usuzuguye nasuzugura umwana icyo gihe ashakwa uwundi wabyumvise mbaraka bivuze iki rero ntaho tubona ko mu nzu y'Imana yahasezeraniye ariko uyu mugabo kugira ngo umuntu yitwe pastor uyu mugabo arimo umuhamagaro w'Imana pe afite umuhamagaro muri uyu muhamagaro afite urumva birarega buriya ni ikintu gikomeye cyane uyu mugabo yahuye na Birantega Birantega yari imaze kumutegatega yashatse umugore badasezeranye hanyuma haba mu nzu y'Imana haba no muri leta bakorera Imana nk'abanyamahanga ubu rero namara gusezerana nibwo azahitaba pastor wujuje ibisabwa none amakosa umugore ari kuvuga ku mugabo ntabwo ari ukuri ameze gute yo kuvuga ko amutanya abana kandi abana bafitwe na se kandi abamutanye oya ntabwo avuga ko abamutanye ahubwo avuga ko umugabo yamutwaye abana nta burenganzira afite ku bana yari abamutwaye dore uko bimeze rero nguko
umugore yagaragaje ko nta bushobozi afite bwo kutunga abana abana bajya kwase nuko bimeze n'ase ntabwo bashobora gufata isagahereza ubushobozi nyina w'abana buriya rero kamana hari uburyo ureba ukitegeza ukavuga ati uyu muntu hari icyo yashobora cyangwa hari icyo atashobora urumva niba ise avuga ati hari igihe umugore yigeze guta kugenda ahantu ajyana n'umugabo banga uyu mugore kubera afite abana aravuga ati abana banjye nimba reka gutyo n'ubundi ni ikindi kibazo ahubwo aha niho twakibaza tutese uyu mugore w'umudiaspora wo mu Buholandi ugiye gushakana na Jeff ari ready ariko ibyo byose ari ready kuko nabo Jeff yababana n'abana be ntabwo yababana n'abana be hanyuma ngabareke uyu mugore w'umudiaspora niwe wishyura abana amashuri niko bimeze inshingano yazinjiye nisome umugore ibintu yemeye wabisomye kuramo ndaje urumva kode kujya atarongwa mu diaspora koko oya uwo mfite umugore ufite aruta aba diaspora kazi umugore ufite ariko wahisemo neza reba imodoka zingahe ziparitse hano mu gipangu none se umudiaspora wayimaye kode yatagiye kuri umusore Oya reba imodoka ebyiri ngizo ziparitse mu gipangu none se umudiaspora wampaye n'imwe n'indi cyangwa se ndabashimira wagiye amituro narya gituro nararaga mu maturo nkarya amaturo nkaryama mu maturo nkagenda mu maturo ndabashimira amaturo none se ntariye narya iki ubuse noneho uracyayakira uyu mu bantu bagikeneye kwakira ahubwo no kutayarya amaturo umuntu utarya amaturo aba afite ibibazo ngomeze ituro wowe Baraka ntabwo ari umutambyi si n'umuhanuzi nta bimenyetso byo kurya ituro afite Baraka uramuhaga ifuti gusa baraka ntiyemera amaturo n'icya cumi nta cyemera cyakoze yemera gufasha baraka yemera gufasha nta kindi yemera bivuze neza ntabwo nemera amaturo n'icya cumi baraka ntiyemera gufasha yemera gufasha umwe nuko avuze ngo ararima nanjye ntabwo ngita ituro nuko abivuze nyine nkikiza mu njyana ye hanyuma ikindi Ezekiel yaravuze ni igiki wahageze se umva kugira ngo mubanze mwumve umunyamakuru Baraka aba ari we ubisoma Pastor Jeff waramutse neza mbamahoro y'Imana nabonye ikiganiro cy'umugore wawe kuri cano yitwa ngo ni The Vibe ya Apotre Yongwe avuga yuko ngo irazimye wamwambuye abana irazimye kandi yaragiye kunsubiza hari aho yansubije ariko pasiteri abantu badukurikira atanga n'ituro rya telefone ko gutunga ino telefone nawe birambabaza rwose telefone guhera mu gitondo siko nawe namubuze ishaje telefone nanjye birambabaza kabisa uhamagaza indi telefone nanjye wenda niribura aba banyamakuru baranga uzashake baguhe fone rero mwarimu bazi ko telefone ndabona ni nziza oya infinix ndenda yemera nanjye wayimpingi nayemera pe telefone ni nziza cyane gukomeza Infinix ni nziza ahubwo ni chaji yayo itari chaji wenda ndashaka ko rifite ikibazo ejo muzagaruka byakemutse igihe mfite umudiaspora akazi w'umunyarwanda hanyuma uyu mugabo yakubwiraga iki gikundiro wanjye yasinziriye gikande mfite umugore yitwa gikundiro yitwa murekatete yitwa kayitesi garukutete kabatesi girabata mama mwiza mama shenge my wife my heaven my sister my angels Blobo sataka ya sheke. Urumva ko mwise. Zenita la bosh. Ubu ni mayo wati. Avuze ngo my sweet. Uri yavuze ngo my sweet ya. Buri abenye na bya ntabwo yava muri iki gipangu. Ubu ko ari umugabo. Umugore wawe. Ngo ni sweet uri. Kanda mu shize. Ubu ko mu minsi yashize. Hari ijwi ryatambutse ry'umugabo umwe avuga ati abantu iyo bamurebye uyu mugore wawe babona ko ari mwiza ndetse niwe nawe ubwiza bwe turabona banabusanye ni Brazil abibaza kapitani Brazil abibaza kapitani ibyo byiza ngo barabisanye abagabo bose ngo barabona tangira telefone bashyire ku mwana ngo kandi ngo nanjye muze gutora telefone ijya kumuriro barakaragiye kandi ijwi rye turabona none ngo ntabwo ufite ubwongo bw'ibisambo mbese ubwiza bwiwe ngo warabubonye
n'undi nawe arasubiza ati mama yiwe atari ko harugutse bizo bizo baraka ati mudafite baraka rero ele none wowe ukuvuga ngo ubundi baravuga mu banyamakuru mu banyamakuru ntabwo nzi abanyamakuru bose ariko mubonzi ku mwanya wa mbere hazaga ku mwanya mu bantu bafite iso abagore bafite isura b'abanyamakuru umwanya wa mbere haza Baraka TV bekareka nubwo atarakora ubukwe ibyo ntaga cyo kiganiro turimo passe Baraka ayo kabiri hazaga president ntagazwa zaburishye umwanya wa gatatu hazaga Vital umwanya wa kane Dararize pasta. Atambukamo ndahagu. Haza gacika. Eh, izo cyeri. Baza uve ba. Garpa prona rubonye. Garpa prona rubonye. Kitana ngo yigeze ashirwa mu majwi y'abasenye ubwo basabe nibigeze bashirwamo. Bashize meze cyeri, bashyiramo Brazil. Ase ako kantu ko kuvuga ngo umugore wawe ngo ni mwiza yarakavuze? Yarakavuze. Eh, oya ariko muramubeshye. Ariko nibisanzwe niko kwa kundi wakakira ngo umukambwa ngo uri mwiza. Gore mwiza se bisanzwe se bakagakazamo nakano kuba ngo ele baza umve isakare aho ngo muntu turacyabaga wowe se ko bajya bavuga ngo umugore wawe ni mwiza ariko ntago iyo wese uje byivugira niyo bavuze ko ari mwiza ngo mwiza ngo ni muremura naso wamfashe umugabo wari umukubitiye mu ruze mu nzu yawe n'ugora none se ako kado ukubita umugabo nako ako kado niko urumva hanyuma Isakari ni jambo. Isakari ni jambo. Yaravuze ngo Brazil na Brazil na Diane ngo ya Isakari ni jambo yayoboye ubukwe. Brazil na Diane bari babutashye. Fotozana gafoto. Ngo bifotozanya gafoto. Ko kwigwengeka. Urumva? Hanyuma nyuma yaho. Yego. Diane ngo yaje kwambara ya Brazil mu bukwe. Yego. Ya Brazil aje kunyibwira yuko Diane n'umugore wa Brazil ari inshuti ari kamakuru mfite apfa ku isoko ryo kwa Vitali ntaho bahuriye na gatoya umugore wa Brazil n'umugore wa Vitali nta bushuti bigeze bagirana ahubwo Brazil n'umugore wa Vitali niwe bagiranye ubushuti ariko njyewe ndumva niba Brazil yararerewe mu gatenga na Diane akarererwa mu gatenga kuba babishuti ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye ahubwo hari amakuru ngiye kubaza pastor ariko umuntu wavuganye yewe umuntu waruvuze kuri iyo nkuru ya Vitali na Brazil hari amakuru numvise ngo nyuma yuko izi nkuru zisohotse byumvise gutyo biravuga uyu muvandimwe ngo yaba n'umugore we nawe yahise yisubira iwabo ngo izi nkuru ntiyabasha kuzihangana reka reka umugore wasabwe n'icyo se makuru nayo aya ni ukubeshya abantu babacomeka mutuntu twabo abantu bacomeka mutuntu twabo reka twikomeze n'igihe yabaye ikiganiro ku isomero ryatangaza Byatangazo riragira sekuru. Muntu wanditse bino bintu. Impamvu amakimbirane mu muryango. Ubuyobozi bwa muntu ari kurengana. Zaburi ari kurengana. Ari nk'abantu bamaze iminsi bavuga ngo Vitali ntarengana. Vitali ntarengana. Ntarengana gute se basanga arafashe umugore nabo akagenda. Ariko ngiye kwibaza ikibazo. Uzika abashikera aribo twari dufite icyitegererezo cyo gukundana. Ariko aribo basigaye bafite umutima wo kuryana. Kubera iki? Barakuyora imbaraga bavuga ngo Vitali ntarengana. Ni umushi. Sei ku Vitali n'umushi. Brazil n'umushi. Nari naza kuri kumuvuga kuko ni ikigano cya Madame Vitali. Cyakozwe ahibereye yatumwe barakuri rwazo umuntu no mu rugo. Oya. Reka nkubwire sibyo? Mese Vitali ntago mwanga, na Diane ntago mwanga. Bose nta no nkundamo nta no nangamo. Urikumva? Ni nagiga ikiganiro. None barakegeza agere wa Diane. Yagiye mu kiganiro yabwiye. Yakore none se Baraka kandi atazi wabo Diane kwa cameraman wa Isano we. Oya, Isano yere yavuze yahamagaye izina ry'umu cameraman. Ntaga Baraka rero ugiye yabinyibwiriye Baraka. Utari hano kandi yakoze kwa Diane wabo Diane. Baraka se wari umu cameraman? Si wowe. Ngo impamvu amakimbirane yo mu muryango. Ndoko sabara kandi wishobora. Yego se mutwaza uwiti
Ngiye gusoma rya tangazo wa mugore wa mugore. Wa mugore ariko ibintu byanunze hari nk'abantu bamaze imisi banyaka ama video. Bantu bamaze imisi banyaka ngama video ngo ngaza buri cyangwa yambaye ubusa. Ngura yafite. Zaburisha ntunga amafoto yambaye ubusa. Oya. Kuri 3D bari bayikubiseho n'abayidadero dinga ko kanya. Ute ushaka gutunga amafoto ya Zaburisha yambaye ubusa kumaririje. Oya nagira ngo ndebe ndiba ari we byukuri koko niba atari ugutubuza abantu babatuye. Igari ibintu biba biri kuvugwa hano kuri iyi mihanda. Zaburisha ntago ari umusazi kubyo yakambura ubusa. Kuri cyari kataru. Ubuyobozi bw'umudugudu wa Kanzenze tumaze igihe twu ukomereze ibyagefu yego na minyone urakwitwa minyone ndiyo bamuzi ni minyone ari apostos uriya mugore wa jefu nyine wo mu karumu uriya bita Gisele urayingize ngo ni azwi kwizwi na rya minyone okay ubuyobozi bw'umudugudu wa Kanzenze tumaze igihe twumva umuryango wa Safari Gerard na Kayumba mu Mukunde nte Gisele ku kibazo cyo kutumvikana mu rugo aho byata ashamba umuntu watsa kamasomo mukono no muganga ntana cyo kusamwa mukono kutumvikana mu rugo ugeze ngeza hanga aho mugiye kugaragara na Kayumba mukunde ne Gisele ku kibazo cyo kutumvikana munazwe ku izina rya Minyone kutumvikana mu rugo basindira ko wabona pe cyane byo bintu rwose cyangwa some reka ngerageze ndebe Warese Pastor Kabuye Impamvu amakimbirane yo mu muryango ubuyobozi bw'umudugudu wa Kurugenge tumaze igihe twunga bamaze igihe bunga tumaze igihe twunga umuryango wa Safari Gerard na Kayumba mukunde nte Gisele ku kibazo cyo kutumvikana mu rugo rwabo aho byatangiriye tukabyohereza mu nzego zidukuriye aho nabo byabananiye bikagera aho umugabo ava mu rugo mwabyumvise neza mwabagabo kamana ngo aho inzego za byabananiye aho byananiye inzego bikagera aho umugabo ava mu rugo urumva umugabo yarahunze bikagera aho umugabo ava mu rugo akagenda kubwa umutekano muke uri mu rugo none ubu bumvikanye ko ubu bumvikanye kwitandukana bombi kugira ngo buri wese abone umutekano we mwabyumvise bumvikanye gutandukana kugira ngo buri wese abone umutekano we bari bafitanye abana batatu bombi uwa mbere Nziza Gerardine afite imyaka 12 wa kabiri Ineza Teta Ingride afite imyaka 8 uwa gatatu Mugisha Safari Aruberine afite amezi 10 bakaba bumvikanye ko bagiye gusigarana na Safari Gerard ari we se wabo bana icyitonderwa uyu mukunde nte Gisele ari mama w'abana nta kintu azaza kubaza umugabo we Safari Gerard muri mu mitungo bafitanye cyane ko bivugiye mu bushake bwabo
yivugiye mu bushake bwe iyo mitungo bafitanye n'inzu iri mu mudugudu wa Kurugenge akagari kakanzenze cyane ko babanaga mu buryo butemewe n'amategeko hanyuma bakaba byumvikanye bombi imbere y'ubuyobozi bw'umudugudu mbere y'ubuyobozi bw'umudugudu wa Kurugenge Kayumba Mukunde ne arabisinyiye nimero y'irangamuntu ye ni ngombwa ko tuyisoma se nimero y'irangamuntu ye Safari Gerardi arabisinyiye nawe turebe indangamuntu hanyuma ushinzwe amakuru Mukamanzi arabisinyiye hakaza ushinzwe umutekano Harerimana Eride Fonse arabisinyiye hanyuma umuyobozi w'umudugudu arabisinyiye torize sigatirezo hasi n'izo ubuyobozi bw'umudugudu wa Kurugenge hariya mu Karumo hanyuma kujya kuri televiziyo akajya gutangaza nyuma yaho rero byatewe n'umuri libo libo yemeza ko umugabo akomeza kurera abana uko abifitiye ubushobozi ariko haraho umuvuze ngo umugore ngo nta kintu ngo azabaza ngo kubera ko batari barasezeranye kandi babafitanye inzu hari ibintu bashobora kuba barashatse tuvuge imitungo barashatse bari kumwe kuba ikintu cya mbere buriye usisezerano icya mbere buriya kubyarana n'isezerano rikomeye cyane icyo avuze ko atamubaza ni indezo y'abana ni indezo y'abana ubu ntabwo amubaza indezo y'abana atayifite amazi bamaze kugaragaza ko bose bayisangiye ariko icyo bavuze atazabaza kubijyanye atazagira icyo abaza kubijyanye n'abana mbese ni ikitwa indezo ni biki kubera ko yamaze gusinya ko Safari Gerardi ariwe Jeff ariwe utwaye abana ari ubarera uzarishura amashuri buri kimwe cyose nabyumvise rero nuko byagenze rero bigaragara ngo nta karengane kabayemo ahubwo uyu mudamu yari isigiye ku bushake ubuyobozi bw'umudugudu baho batuye urumva iyo abantu babiri baburana umwe araza agatanga ikirego ariko uwiregura uri yaje ahita amaraho impaka zose pasta ushyigikiye ko Gerardi n'umugore we batandukana yego Kubera icyo bishyigiki kugira ngo bajye kwica impamvu ya mbere banze yumve ariko kubera iki mwamufata abantu mugashaka kubabanisha nk'intuze nk'izosi n'amatwi n'amabinga kubera iki wanamuganda urabyumva neza hari ibitakunda niyo mpamvu muri bo murabona nk'ibi bya Vitali ariko twakoze ikiganiro mu kanya cyo kwa Vitali kuko hari inkuru twabonye ijambo rivuga muri birango nimba umubona utamwishimiye mureke ajyeho ashaka reboshete yanditse iyo ni imirongo y'abasambanyi mugenda mubashyigikira wapi kabisa abantu ntibagatandukane icyo Imana yifatanyirije ntazagiye gitandukanye abantu bapfa bicanye kandi kubera ibibazo by'umungo aho kugira ngo bicane n'umugabo ntabwo yanjye ni satani ni satani ahubwo barwaye satani dukora ikiganiro cya Vitali n'umugore we n'abantu nabonye babajya kuri mu gatenga aho kugira ngo abantu babane batishimanye kugira ngo Vitali ubu ngubu niyo umugore yataye ataka kuko umugore akunze Vitali oya amagambo yacu yatakugura utoto rw'urugendo TV ariko musengere Vitali n'umugore basubirane pe ya kwa kabiri ibice 21 uwo murongo wa 14 haravuze ngo nubona ko utakimwishimira uzamureke ajyeho ashaka nubona ko utakimwishimira uzamureke ajyaho ashaka n'ibindi ni nka bandi wasomye wavuze ngo ariko ntuzamugure muzamugurire nk'imbata kuko uzaba umwononi n'isezerano rya kera uwo ninde uvuzwe ubwo kandi kanya korode niwe aratubwira ngo mu gutegeka kwa kabiri ngo baravuga ngo uzatereta ngo harongore abandi mu gutegeka kwa kabiri 28 aranditse ngo uzatereta harongore abandi uriya mugore utara uriya mwana w'umukobwa utararongora niwe kuri buramutereta usaba gushiduka arongowe n'abandi nta kibazo
Kandi cyakabe iki gitaba shingiyeho na mategeko yabwiwe na Mose ariko Yesu turi huza na Vitali na Diane muri iki gihe mu sekatayiho turi abakorino bawe turaza kwagaruka nyuma nabantu bazumva iki nabo bazumva rwo turuza kugaruka muri episode y'ikigano kindi abakorino bambere karindwi ngo ngire ngo wa 10 aravuga ngo ntimukimane kujya ngo shitana atajye bateza irwa by'ubusamba kwimane iki nk'ubu Vitali Uvitala agiye gusambana yaba bitewe na Diane gute se Diane ni umu kandi bibiri bivuga ngo ntibakimbane Diane ni wabakiza ubushyuhe mu bintu bya Vitali ubwo Diane yamwimye Uvitala agiye gusambana n'ukubera yaba yifuje kubera ko ntafite umugore ibyo ngibyo nagariye none se umugabo usambana kandi asize umugore mu rugo atanamwimye kubwingeso ninde bamuteye gusambana nyine kamera ntikurwa na rekone nuko rero nimba nawe nta kamera afite nimba nta kamera afite nago Diane yamutera gusambana umva ubwire baraka buriya umugabo kugira ngo akoze cye mukaye ndashaka ko tujyana mu kigano tukavuga ku kigano cya Vitali icyemezo ajye gusambana hanze hari ikiba cyakitagenze mu buryo bw'umugabo hagati n'umugore oya bure oya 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 kuko nuri umusore nurasha muceceke tudashuka abantu mureke tudashuka abantu tugasanga bamwe bagiye kujya gusambana kubera izo mpamvu para isi zabuka mu bintu ya Gisele ndetse n'umugabo we Safari dusoza icyo twavuga nuko Safari yafata aba bana agumana abantu agumane aba bana hanyuma abarere neza kuko nubundi uyu mu diaspora w'umudamu ni ubishyurira amashuri buriye rega tujye tubwizanya kuri haba guhirwa ntiyaba guhinga kandi umuswahili yabyaye umwana mutaze nabyaye umwana mwita nguvumari rero umva ufite imari ni ufite ijambo kama ndo byuvute ufite imari afite ijambo ufite imari niwe wishyura inzu umugabo abamo ufite imari niwe wishyura inzu abana bararamo ufite imari niwe wishyura umukozi urero wa mwana w'umwana ariko nanone tutamwagiye mureka gucakurwa byose byanaza tutabogamyeho gakeya wenda ngo tujye ku mugabo cyane ejo kandi naho mukeye tuzumva uwo muntu utagira amarido nawe uzashaka umugore amarido nawe amuri izina rya Yesu kuko kacira Yesu apfa kuba ari uw'icyago azabura nabuze amafaranga ariko ntazabura nahimanye abandi barahimanye reka ngire inama baraka gatoya reka ngire inama ho gatoya kugira ngo atazabura gukemura ikibazo the vibe TV gukemura ubuyabitse abantu bajye kuri the vibe hanyuma ikibazo nashaka kubaza kuko ndi mudamu ubu turimo turakora the vibe ashobora kuba ari gutangaza zino nkuru kubera ko yatekerezaga ko abana nabo bagira icyo bamumarira mu rwego niba se ari kubatunga ariko akaba yatekereza no kuri mama wabo wababyaye kuko byanga bikunda mu gihe mama wabo nawe yaba ari mu buzima butari bwiza abana nta byishimo bagira dore ikibazo uko giteye dore ikibazo uko giteye umudamu agaragaza ko nta kazi afite yego akagaragaza ko nta afite yakuru ubushobozi bwo kurera abana noneho umugabo nawe akavuga ati nanjye nta kazi mfite umugabo afite imodoka ebyiri ariko urumva neza diaspora yakagombye guha imwe umugore ukazarira abana mu diaspora buriya reka nkubwiye hari imbaraga zimira izindi muri za mbaraga zimira izindi ubu urumva niyo imodoka imwe ishobora kuba iri mu muhanda ikodeshwa ibasha kwishyura aba bana amashuri indi rero nk'umuntu w'umutumishi nawe ayitemberamo
esanse yabura akayiparika cyangwa se agategeza ko diaspora yagira kantu yohereza rero mu yandi magambo ezo cyeri tujye tubwizanya ukuri igihe tugezemo abantu bazana urukundo nta rukundo rukibaho ni imodoka gusa rinzo bikurikiriye yewe nashatse umugore mukunda yewe nashatse umugore mukunda Mugore wanjye ndagukunda mutima ukeye mugore wanjye ndakwemera uremewe ufite PS Imana yampaye. Sugura amukundiye. Umugore cyo namukundiye? Mugore wanjye rero mugore wanjye cyo namukundiye yujuje byose. Ibiki ni biki? Oya yujuje byose niyavuze ngo yujuje byose. Yujuje byose. Wowe uracyakamwa kamana wowe. Kamana uracyari kimwe. Uracyari umwana nk'ikimenye. Oya. Yewe iyo uvuze ngo yujuje byose mita byumva nk'umuntu. Oya tubyumva. Ubara byumva wowe rero uri umwana kandi umwana aho wakuvuga. Uracyari wakuvuga. Kamana. Baraka azajya agenda. Baraka baraka no umunsi ubucurongora. Nzakwigisha. Bibiliya avuga ngo nzakwigisha nkwereka inzira ubyo. Nange nzakwigisha nkwereka inzira uzanyuramo. Ndongora utaza kumutera amabuye hari icyo twikiriye acecekanye ikintu. Utegereze muri iyi mezi mfite amakuru. Ariko reka mbabwize ukuri. Umukobwa uzashaka kamana agashaka muri umuntu wa kamana witwa Kwizera mu cameraman w'urugendo TV witwa Claude ukuri ko Imana zabonye abagabo uzashaka njyewe wowe aga muri abana bo mu gipasteri turabazi kunje Yesu ngeze wowe yewe turacyafite impungenge z'amarido ariko baraka baraka yashobora guhahira urugo ikindi cya kabiri baraka azi gutanga keya baraka atanga keya abaza umugore waramutsute wiribute ntituyigasanze twatangiraga ikiganiro amaze kuvugisha umugore akamubwira nahari tugasoza ikiganiro akamubwira ngo shoje ikiganiro na pasiteri ubu ngiye kwerekeza gukorana ikiganiro aha naha n'abantu bahari bivuze ikirego ibyo nibyo bagore bashaka n'abagabo nibyo dushaka barakazi gutanga keya baraka ni umusore mwiza ariko ikibazo kiwe agiriye umujinya vuba umugore azabimenya nyine umugore azabimenya umujinya ashobora kuzazamo ikibazo cy'amarido turi kwigarira ku musozo urumva hanyuma ari ku musozo Jeff gahunda y'uyu mudamu wa Jeff Gisele Mignone niba Jeff yarabonye yuko mutabiranye igihe cyarageze akabona ko mutabiranye uburenganzira bwe ahubwo twari kujya ku disikiti iyo baza kuba bafitanye isezerano iryo ari ryo ryose twari kujya ku disikita aha amategeko yaramutsikamye tukaye none twari ku disikita tukavuga tutese kuki abura uburenganzira ku bana be none dusanze abana yarabarekuye imbere y'ubuyobozi bw'umudugudu avuga ko abahaye umugabo ari we ugomba kubakurikirana rero dusaba uyu mudamu nari ku uyu mudamu Jeff yirongorere aha amahoro Jeff asha yirongorere kandi cyane ko uyu mudamu witwa mukebawe akunda abana be kandi akaba nabishyura amashuri rero Jeff uhubwo duhe invitation dutumire ako Jeff nanone mu byo ari kurya wenda birashoboka kandi kinyi nanone uyu mudamu wawe ntumwibagirwe wibuke ujye umusukumira ukanda kanyenyeri ku mugore wawe Mignone sawa urakoze pasta turagushimiye Imana ibahe umugisha ariko hari umuntu wavuga ati pasta Claude asobanuye ndabyumvise akashaka nimero ya telefone uyu mugore wa Jeff mpamagara kuvuga mituwa musengere kujya ngo ubukwe buzagende neza 0 7 8 minani ibiri 51 15 97 0 7 8 15 97 Imana ibahe umugisha urugendo TV kiranuka TV baraka TV inzozi zacu impanuro agakiza TV the vibe TV karosi TV mwese nimuhabwe umugisha.